ngo byashoboka cyangwa ntibyashoboka Mossad ishobora gukora biriya igira ngo itazamura uburakari bw'abarabu ngo bavuge bati mwishe izimari haniye mu kwezi gushize mukurikizeho n'umusimbuye noneho birabyara escalade ingana gute yego escalation birashoboka byose ariko ntabwo wambwira ikintu izimari yahaya Sinwar yabikwa nta cyabaye byanze bikunze yararashwe yaba yarakomeretse yaba yarishwe ariko ubuzima bwe ntago bwa ashobora kuba atakiriho ari kugira ngo gusa bavuge bati birazamura umujinyu ngana gute birasiga kaka kangana gute kuko wagira imbaraga zingana gute mu gihugu buhangange ntabwo ikintu cyakereye induru urumva ukijya hafi Nyimya rero nubundi duse nk'abihindura page gato turebe inungingo umugabane w'Uburayi ni umugabane mu byukuri ukomeye habe mwizina no mu bukungu bitewe n'ibyagezweho ibihugu byose bugize biri mu kitwa developed countries ariko iyo witegereje neza ubona Uburayi busa nk'aho bugabanyijemo kabiri wavuga nk'igice cy'uburengerazuba kirimo bino bihugu by'ubuhangange ndetse n'igice cy'uburasirazuba ubwo muri bira bice Ukraine bikavugwa ko iyi ntambara y'Uburusiya na Ukraine hari impact yazanye mu gutuma bino bihugu bisa nkaho byongera kugira ijambo mu Burayi cyangwa se bisa nkaho byongera kumvikana kuvugwa cyane urugero nk'igihugu cya Poland kiri muri kara gace ibi nk'umusesenguzi nawe niko ubibona ariko ijambo Poland yagize uretse ubwoba ifitiye Uburusiya ko nayo Uburusiya bwayituniraho yego kuko buri Uburusiya guhana imbibi na Polonye ku ntara y'Uburusiya yitwa Kaliningrad iri mu Burayi hafi hagati ntabwo Polonye ntabwo Uburusiya tuzi twese buri mu Burayi icyo Polonye ikora se bwazamuyijwe atari inkoni ikubise mu kebe ishaka kurenza urugo ni iki Polonye n'ibihugu byahurije Uburusiya bafatira ibihano bagire gute ariko Uburusiya ntibyigeze bupfukama mu bijyanye na ekonomi yabo no gutavuga yuko ekonomi yabo yagenze neza so rero biriya ni mu nyangire ushobora kuvuga uti ibihugu byabonye Uburusiya burashweho biravuga bati simwe mwabona ariko simbona icyo Polonye yungukiye muri ariya makimbirane gusa wenda n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'Uburayi byasingiza byo mu burasirazuba ntabwo byabarundi rukundo nuko aribyo byaba bifasha kwa gasesinga mu buryo bw'ubutaka geographic koma ku Burusiya ariko impamvu geographic iguhindura ikiraro uwanyura ujya ku Burusiya ntiguhindura Uburayi cya mbere ubwo Uburayi bukize ntinaguhindura Uburusiya icyo gihugu cy'igihangange cyane kubina gushyira mu bibazo ntibyabura no gushyira no mu bibazo yego kimwe nuko bitagushyize no mu bibazo ushobora no kuvuga uti twabonye ko Uburayi bwitwara kuri Ukraine ibihugu bikize ntibyateranye Ukraine reka wenda natwe dukomeza amagambo kugira ngo tutasigara twenyine munatwe dutewe twagira gute twatabarwa n'ibihugu by'uburengerazuba ariko ugiye kuvuga ngo ijambo hari ibihugu byungutse mu bukungu igisirikare n'iki niba rigaragaza ko nta kihari kinini nta gihari kinini ariko niba tuvuge Ukraine yarabaga tuvuge nk'urugero hafi mu bihugu bigize neto ikaravuga ati niko turi hafi no Burusiya ariko nabyo biravuga ati na za Finland zajemo uruduhiga ruzahiga na Finland ruhiga na Suède ruhiga na Norvège ruhiga na Ande urumva Poland niyo twavugaga bashobora kuvuga bati challenge kwa dufite ntikiri yacu twenyine urumva ahubwo challenge kwa dufite twisangiye n'abandi bamaze kuba benshi mu yandi magambo neto nubwo itungutse Ukraine ariko yungutse Suède yunguka Finland na za Norvège zongizo nishaka ino ntambara banayirangiza kuko muri Finland iza kujya muri neto mbere nawe ari kwisanga mu bibazo nk'ibya Ukraine none neto impamvu n'Uburayi impamvu bona batanari kuri Ukraine ni impamvu zabo tutamenya ngo ni izihe ariko icyo bungutse baracyungutse niba bashaka Ukraine nk'umunyamuryango bungutse ibindi bihugu bitatu kandi bikomeye kurusha na Ukraine mu bukungu David ukabemeza ko ibihugu twabonye byinjiye muri neto vuba byafatiranye ino ntambara yo muri Ukraine umva sha cyane izo profiter occasion baravuga ngo ifo profiter occasion kandi leta ba profiter occasion bafite igira inzitwazo bagera gute bla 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 buri kimwe cyose ariko mu byukuri ni ikintu ba profiter bagira ubwirinzi bukomeye bwa neto kandi mbere barapostiraga bikanga nibyo nakubwiraga nyine intambara yose ibamenye inyungu kandi wirwanda namukayihombera abantu bamwungukiramo nk'ubu Suède nabo bugu byinjiye muri neto vuba
byagendeye ku ndogobe ku mugongo w'indogobe ya Ukraine bigera ku nyungu zabyo zo kwa umuryango w'ubwinzi ukomeye kuriya ariko Ukraine rahahombera umujinya wabo huti huti bra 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 n'iki byose barimo guhondwa Ukraine hakunguka Sweden kubita Ukraine hakunguka zikunguka ariko na Polonya indi kunguka ibihugu n'aho bisigaye biri hirya yayo bijegera Burusiya bugari mbere yo kuyigeraho ikaba yavuga iti Burusiya n'ushaka kurwana na NATO buzahere muri Finland yego bukurikiza Sweden tuzaba turimo tugira gute wenda badahere muri Kaliningrad tuzaba turimo nako twisuganya ni nkuko n'urugero abantu baba barwana urumva ari kuri mu gutera ikofe hagati ya bari n'umuntu umuntu mu kubakiza cyangwa se rwatabakiza ari uri kurya makofe ari gukubitwa izo ni nyungu je wo politique sanga hakora resistance niko yakugera ariko nikubabaza nikubabaza irimo inyura kuwundi ako se urumva tarakano igihugu ibigenda byubuka yego ya reka rero twambukire mu burasirazuba bwo hagati munyemerere turebe ino ngingo y'amakuru ntago biremezwa nibiri kuvugwa ko umuyobozi mushya wa Hamas yahiya Sinwar ngo yaba yaguye mu bitero by'abazayonist cyangwa se by'izingabo za Israel IDF n'inzego zabo zitandukanye z'ubutasi Sinwar yaramaze igihe bivuga ko yishe muri Gaza gusohoka ngo bisa nkaho byari bigoranye kuko izi muvumo bakora ngo nizo ahanini zihurwaho Mossad n'igisirikare cya Israel kuba cyabakurikirana ngo kimenyeho biri ukurikije situation iri muri Gaza nubwo bitarashimangirwa n'uruhande rw'iterabonye ariko Hamas nakira bivugaho ariko ari bimwe mu bitangazamakuru byo muri Israel bisa nkaho biri kugira icyo bibitangaza yingingo niba babashije kuyikurikirana sofa bigeze bishoboka ko yahaya Sinwar abayahudi bamwisha kera kuko amaze igihe chaine de commando mayita mubono muri iyo myobo abamo bashobora kumuturitsa ku byumba koresha bashobora kumuturitsa kugira gute nkakura bisha abandi ako hari ibitero bimaze iminsi biri concentre muri Gaza bishobora ko byahitanye Sinwar noneho abayahudi bakabihisha yego cyangwa se bikanavuga ko batabifite amakuru ahagije kubera iki abahanga urimo kuganira nabo bakakubwira bati niki kintu kirimo gukura ingabo za Israel ku bwinshi muri Gaza zigashaka ku deployinga mu majyaruguru hegereye Liban kurwana Hezbora za ingabo za Israel zava muri Gaza zidashoboje Sinwar yego cyangwa zitivuganye umuyobozi wa n'inkingi za mwamba nabo bita oya n'isusi inkingi ya mwamba niwe niwe wasimbuye izima rihaniye cyane niwe Hamas ubwo niwe gicumbi cya politique yabo sasa iyi muvuma yakiryo k'ingabo za Israel yego bakuvuga ngo urugamba rutango n'ubwo muri ngo n'ubwo muri mu majyepfo ya Liban wagashakiramo no kuba Mossad ivuga ngo ntitubizi ngo byashoboka cyangwa ntibyashoboka Mossad ishobora gukora biriya igira ngo itazamura uburakari bw'abarabu ngo bavuge bati mwishe izima rihaniye mu kwezi gushize mukurikizeho n'umusimbuye noneho birabyara escalade ingana gute yego escalation birashoboka byose ariko ntabwo wambwira ukuntu izima yahaya Sinwar yabikwa nta cyabaye byanze bikunze yararashwe yaba yarakomeretse yaba yarishwe ariko ubuzima bwe ntabwo bwa ashobora kuba atakiriho ari kugira ngo gusa bavuge bati birazamura umujinya ungana gute birasiga kaka kangana gute kuko wagira imbaraga zingana gute mu gihe bw'ubuhangange ntabwo ikintu cya kere y'induru urumva ukijya hafi urakirengagiza kubera iki kuba uri umuyobozi wa Israel ukaba wemera ko abanyepalestina atari abaturage bawe ntibiraba biravuze ngo kwica umutegetsi wabo uba wisha umutegetsi w'igihugu kitari icyawe bigize icyaha mpuzamahanga icyo wakwitwaza cyose ntabwo ari inkuru nziza yo kwivuga rero ngo nishe perezida nishe umukuru w'icyama cy'ahandi bishobora no gutera Mossad kubitangaza yitonze wanabonye ko ministre wabonye ko na perezida wa Iran apfa Israel yakunze kubigendera kure kandi bakavuga ati ntabuze mu kuboko kwayo rura rugero perezida Raisi yapfuyemo rw'indege rujya guhuzwa n'ibitero by'ikoranabuhanga Israel imaze iminsi igaba niba Israel igaba ibitero ikoresheje amapages itakoze noneho gutega kajugujugu yakozwe na Amerika ko biba biri kumwe mu byo bakora byatwara ari ibikoresho byo gusimbuza iriya ndege biva muri Amerika yego wenda indege ntiyatezwe bayikora ariko yategeye mu bikoresho bagize kandi bakabisettinga bati tuzabikoresha igihe tuzashakira yego urumva kuva ari itwara perezida
buriya uriya mu perezida wa Iran iyo bemenya ko yahinduranye indege akavuga ati kanyine ntwari y'abarusiya uyu munsi njye ntwari iki n'iki byari gukora n'undi zo muri West akazireka akanazireka bakora ndiza muri Iran ariko icyo tugisimbutse narishatse kukwereka yuko Israel ifite kugenda ihisha ni yigenza kure y'impfu zabishinjwe yego hari uwambwiye kare turi mu kiganiro ahandi ambwira ati korona hose yigambye kwishe shakure uriya mu komanda umusirikare nyine gupfa biroroshye Ibrahim Akil oya apana Akil uriya shakure yiciye muri Liban kwica abasirikare no kwicana ko abasirikare ni bisanzwe hako nabona ni for your information nava ngo nishe umuyobozi mukuru wa politiki oya nahamasishe Netanyahu ntiyabyigamba kuko yabibaza yabiza akari bukurikireho yakugira unyoni nyinshi nkaho itaze n'icyabaye aho ku mutima wawe z'icyabaye z'icyakozwe ku mpande zombi nta muntu wica umutegetsi mpuzamahanga ngabyigambe ubw'inkuru ya Sinwar turaza gukomeza gukurikirana tumenye niba mu by'ukuri koko yaba yavuye mu buzima kugeza ubu nago turi kwemeza cyangwa ngudushimangire ko yabayishwe mu gihe tukiri mu burasirazuba bwo hagati David mbare tureke turebe kuri ino ngingo Iran isa nkaho iri kuhamagarira ibihugu byose biyobowe k'Islam guhuza imbaraga bakarwanya Israheli ibingibi President Masoud Pezeshkian abigarutseho n'ubundi ariko nabonye atari nabo bivuze gusa ahubwo n'uyu muyobozi w'ikirenga yatora sinzi inama bari barimo ihuriza hamwe ibihugu by'abayisilamu sinakurikiranye umenye iyo nama ni bwoko ki yabikomoje ariko buza n'ubutumwa n'ubundi buza buherekeza cyangwa se bushimangira ibyo Erdogan aherutse gutangaza nawe mu minsi ishize avuga ko ibihugu biyoboye k'Islamu bikwiye mu by'ukuri guhuza imbaraga bagahangana na Israel irihamagara no guhuza imbaraga kw'abayisilamu cyangwa se ku bino bihugu biyoboye k'Islamu hari icyo bishobora guhindura ku rugamba rurimbanyije bigaragara ko rushobora kwagukira muri Liban nk'uko uzo bikomoza erega nuvuga Turukiya ukavuga Misiri ibyo bikomanga mu gatuza ngo bashaka guhindukira Israel ubanze umenye ngo Israel iri kumwe nande Israel iri kumwe na Amerika iri kumwe n'Ubwongereza urumva Israel iri kumwe sofa iri kumwe n'abafaransa ubwo ntushyize ibindi bihugu bitandukanye byaye bya Afrika byaye byande nande Israel ivuga bagira ngo ibayonyine so abarabu nubwo bakwihuza wibwira ko warusha imbaraga abo abandi bantu bari allied na Israel yabigoye mu buryo ntabwo byakunda amafaranga nayo hose ntabwo byakunda no mu gisirikare ntabwo Israel iri yonyine yego ifite imbaraga za gisirikare ariko iri yonyine wenda banayivutura ahako size iravuga Amerika bayahagurutse igahita yohereza amaporta avio y'intambara nk'atanu yose muri kariya karere Amerika isanga ngo central command yayo ifite ingabo zikora igisirikare gikorera mu ntuzi muri Middle East yego chef high command yakiba iba iduha muri Qatar urumva ubwo amasabu mari za mata agenda munsi y'inyanja yafite kandi ibyo bita submarines za proposition in créer zifite kwikorera ibitwaro bya kirimbuzi ntabwo uzuko zingana Israel mwibwira ko iri yonyine none ngo je kwirwanya ngo Turukiya ngo Turukiya ngo wagize gute ibintu nk'ibyo ngibyo reka nkubwire urumva ikintu igihugu cyose kitakoze kuri Gaza n'ubu nticyagikora kuri Liban Liban zaraswa ihinduke nka Gaza ya kabiri niko nabaze muri ibinyamakuru mu byandika kandi ntibizabuze se kwahombera ibyo hahombera kuko Liban na Hezbollah ntago imikinize giye gukina hari imikino giye gukina cyangwa muri Gaza Hezbollah ifite imbaraga zirenze abo bagiye guhangana barakomeye kandi bigeze no kwizimya muri 2005 na 2006 kwizimya si ikindi ariko Israel yigeze ku deploying ari ingabo muri South Lebanon hakuru Hezbollah yabirukana wavuga uti Israel yateye imbere mu gisirikare nese Hezbollah yasigaye yonyine cyane ko hari n'ibitero bikanganye n'ubwa muri Israel hari abazarwana hari abazarwana wa babiri urumva ntabwo abahezbollah batinya Israel na abo bara baza baretse kuzamo bazisihingana na Hezbollah yego bahangana bigatwara igihe bahangana aho isigeze uyu munsi birakwereka ko ibyo wigira n'undi yabyigira buri Hamas yasuzuguye Israel kandi ntago Hamas ari Hezbollah urumva gusa at the end of the time kumbwira ngo hama ngo Hezbollah yanesha ingabo za Israel nabyo ntibyakunda ariko nibura babatinza cyangwa bakajya mu mwese bazarwana Israel irabizi
irabizi bugira nabizi ko imikino ikina muri muri Gaza atari izakina muri Liban ntago ariko bimeze iyo odasi koko urumva niba Israel isanzwe igose Palestine Palestine ugashiramo West Bank cyangwa se Jordan na Gaza ikaba ari icunga ibyinjira mu ntwaro no mu miti buri kimwe cyose ejo wabonye kuri Israel yakoze operation muri Ramara Ramara nubwo mu murwa mukuru wa Palestine ariko ijya kwirukana Raji jaziri hako lila. Ugurufa mjukuri West Bank iteje kwa nande? Na Israel. Na Israel. Aliko na Israel iteje kwa Libani. Ninafite ule nganzira. Woku mwenye bjinji na mwenye Libani. Yoza ukana jirayo bifatongu teri chini jihugu. Ileka tubile kibu yungi ibi. Dusimbu chile mkufuga ngo. Ingu ngeza habga. Iza habga na Hezbollah. Yabi ya Turukia na Misri na wandi wa Bishaka. Iza agenda wazi. Kuka ili mjihugu Israel da Kronis. Chani. Niyo mpacho gikomeza intambara n'umunyeyirana ashatse yagenda akagenda gidasinya na Libani amasezerano yo gutabarana akajyayo yemye n'uburusiya bwajyayo ntabwo Libani ari ari Gaza na Libani hagari West Bank ibyizera ikora muri West Bank na no muri Gaza sibyo akora muri Libani kuri Libani igihugu kigenga cyemereye gutabaza ibyo gishaka ubona abemanwele makoro bahorayo bande yande intambara yo muri Libani zaba intambara yambutse umupaka ijya mu kindi gihugu urumva kandi gifite imirwanire iyo yose operasyon zo muri Libani muzi tenye zo muri Gaza bivuze ko inamba dushobora kubona mu participants baremereye mwisi bikaba byatumye inambara yaguka cyane utarazama abandi na Hamas bazarwana nayo yazamuka ikajya kubafasha cyane rwose oya nako na Hezbollah izirwanaho yego rega bari bari abantu babaziranye none se niba Hamas itaratinye guhangana Israel nubwo yanzika biyimazeho kuko mu byo wambazaga mukanya ngo biravugwa ko umutwe wanyu mu ngabo rusigaye ari warurinze Yahya Sinwar kare bari barawerimenye na shebuja ubwo urumva hagaza batangiye barayigaruriye cyane ndetse binavuga ko ngo barimo kurokrita abanyafurika ngo bajye guturayo bajye gutura muri Gaza ngo bajye babafasha bitwe ngana bimukira ariko bashaka kubatuzayo byabindi bavuga ko isesha gusibanganya ubuzima bwo muri Gaza ariko cyo tukirenze rwose nijeje abadukurikiye tuzakavara ngino ntambara ntabwo intambara yo muri Libani siyo ya mbere bamaze kurwa bamaze barwanya imyaka myinshi basubiramo bagira gute Israel zahajya ihave nkuko yavuye muri 2006 kandi izahindura Beirut amatongo subwo bwa mbere ariko ntacyo ndetanya hazungukiramo ntacyo umuntu ashobora kwibaza ko iyo ngingo ni Israel mu byukuri intego zizi ntambara barimo ni iyi uretse ku maintaininga ugukomeza kubaho kwa mu burasirazuba bwo hagati hari indi mpamvu igaragara ishobora gutuma n'abatanga ubufasha babutanga bavuga bati Israel koko irasumbirijwe cyangwa yarahohotewe sha nta busesenguzi bwinshi icyo nyigusubizaho Israel ifite inyota hari ubutaka yifuza itarageraho ubwo butaka buri muri Jordania nk'igihugu of course nubwo Palestine yifuza yose ariko Israel ntibuze no muri butaka yifuza bwo kuri Libani cyangwa kuri Syria nka kuri yatwaye Golan Heights Israel ishobora kuba mu mitekerereze yayo yibona nkaho hari ahantu itaragera kandi yagombye kugera igendeye kuri bya bintu ivuga ko hahoze ari mu butaka bw'abasekuru bayo byaba ari ukubwiba byaba ari ukubunyanganya umujura byaba ari ukubwisubiza nkaho hahoze ari wabo ariko ino ntambara ubona ko Israel igamije kwigarurira ahantu ikahindura ubutaka bwayo kandi muri mindset y'igihe maranye igihe kinini cyane kuko ni wambwira ishaka bari bafashwe muri Gaza ntizana mananiza baba nareko aho kuki ishaka barano basaba nk'aba bitambo ubwo bari kubusa hari kigenderewe hari kiguzi kiriya ntambara itarageraho kandi kiziranyeho n'abanyamerika Tel Aviv kugeza ubu hari imyigaragambyo nabonye uretse ibyo gukomeza gusaba Netanyahu ko yazana ziriya mbohe ijana bivuga ko zikiri mu biganza bya Hamas noneho hanuririyemo ko agomba kwegura imyigaragambyo y'i Tel Aviv hari icyo ishobora hari impact negative ishobora gutera ubutegetsi bwa Netanyahu n'imigendekere y'urugamba barimo muri kiriya gice cy'iburasirazuba bwa hagati erega nubwo babitubwira tukumva wenda ni urwenya ku isi hategeka ibyo tubona nk'amategeko nshinga abategetsi tubona n'iki ariko ku isi hari ikintu bita ama deep state ubwiru w'abayoboye igihugu
kuko nko muri Israel babonye ko haba government isanzwe ngo na government ngo y'intambara yego ugasanga abari imintambara ni nka batanu indi cabinet gasigara ikora imihanda ihinga ibigori igira guta ibintu nk'ibyo ngibyo so urugamba rwa benshi la majorite bajya mu mihanda kwigaragamba baramagana Netanyahu tuzanira abantu gira guta kandi nawe babyumva ariko subwira ugaisel bufite ya plan yo gushyira mu bikorwa itari butorego mu referendum batari bukubwira nk'umuturage ngo tugendereye iki niba buhitamo Netanyahu bakabona niwe wahejeje ngo no kubifiti kwibyo bintu ubifiti ngamo cyangwa nawe ubwe niba ari ubuyobozi ubwo bwira murabihinduraho iki murajya mu mihanda mu rwanda na police mutahe yego urumva ariko nyuma bazababwira ngo ikigamijwe na Netanyahu si byo gushyira mu isambu ye si byo guha abana be ni byo guhirimanira ko Israel well being Israel ibyo rero no kuvuga ngo bari abari garagambye ariko ntacyo bafite cyo guhindura ariko nkubaze Semugeshi nk'iyo ubona nk'umuministri ahindura kandi umva kare wahindura ibintu ubwo umva ubwo utekereza ko wenda buvuga ati hari nk'ubwirwa cyangwa se ari ubwirwa uhindura ukavuga turi amuntu ntaga ibintu ntaga birimo rwose mwukure bagenda kandi ugasanga wenda yaba yahinduwe na Karoli cyangwa na Petero ari watawe mutangiye Petero utanazwe umva utana bagitifu w'akagari cyangwa utari na gitifu w'akagari akareba gutya mu mbona ati ndabona hari byazakunda mira nta muntu uri muri yego ibihugu bigira ubwiru mwakwigaragambya n'uburenganzira bamuhabwa n'amategeko ariko bitari mu bwiru ntacyo byatanga n'amatora tubona ku isi za Amerika na hose batoro deep state yaho yemera cyane ko rena byo nawe mbonejo yavuga ati nubwo Putin yavuze asa nk'ushyenga umuntu w'umunyarwenya cyane yego na itangazamakuru kuvuga Harris ntabwo bivuze ko ari uzajyaho bihabanye n'ibyo deep state ya Amerika kare niba Harris deep state ishaka kajyaho ngo akomeze batsinsura n'iki azajyaho niba babone ntambara ibarangiye n'ibisasu by'abanye bikeya bakavuga ati turekure hakiri kare barashyiraho Trump maze no kwemeza ko natsindwa aya matora atazongera kwiyamamaza ya perezida wa Amerika atangiye kujya yivuga imyato nk'abantu babaneka asigaye yumva ko yanatsindwa ntaga azatsindwa aya ntambara imaze kubaremerera David reka turebe ingingo nayo turi buze gusorezaho kino kiganiro cyacu izi ntambara ziri kwaduka cyangwa se ziri komeza gusa nk'aho zifata icyerekezo gishya ziri kuba mu gihe twabonye ibihugu nk'Uburusiya nabyo bisa nk'aho bikeneye dominance muri kara gace bije nyuma y'urugendo rw'uyu muyobozi wa kanama gashinzwe umutekano hoza ari ministre w'ingabo ni Sergei Shoigu niba nibeshye aherutse kugira Tehran n'Uburusiya kandi bwanatangiye bwari juminze operation zabo mu gice cy'uburengerazuba bwa Syria iyi presence y'Uburusiya muri kariya gace utekereza ko nta kintu ishobora guhindura kuri izi ntambara ziri gututumba muri kariya gace Uburusiya cyo butahindura niki erega niwe utabwemere ku Rusiya buremewe bwahindura byinshi bijya heza cyangwa bijya habi nkuko n'ibindi bihugu bigira ibintu ngo mu Rwanda n'Abarusiya bavuga ati mu Rwanda kandi Abarusiya nyine bagushyigikiye ninde se bagutsinda ko batirukanye se Bashar al-Assad wa Syria so Uburusiya bwa mu Rwanda ho ndetse Uburusiya bwikomanga mu gatuza bukavuga buti niyo tubimenya na Kadafi ntacyo barabaye reba ukuntu mu burengerazuba mu burasirazuba bwa Libya Marshal Haftar aherutse kujya gutera Tripoli Turukiya ikagenda ikamwirukana ni example mpamvu zanjye mu Turukiya ni iyi hari ibihugu bikomeye none se u Rwanda ko rwajya muri Central Africa rukabwira Bozize ageze nk'ijari urumva agiye gufata banki bati subirayo abasirikare 300 b'u Rwanda bonyine 300 b'intarumiko ubwo se mpamvu iki hari ibihugu byiyumva ku isi bivuga ati nta bintu bishaka ntabwo dushaka izo ndurubuli zabo ariko bigakunda birakunda nyine baba bafite ukuntu babikora abarusiya rero bashobora kugenda bakavuga ati murwane mubireke mugire mute influence y'Uburusiya ni uko media international igaragaza aho abarusiya bagira intege nkeya ariko ntibagaragaza ibyo bategeka bigakunda ubusa abarusiya ntibirukanye abafaransa muri West Africa cyane ngiye n'umunyereke muri Burkina Faso ngiye n'umunyereke muri Mali ngiye n'umunyereke muri Niger abarusiya mo ariko France 24 ijya kugwira ibintu irakwereka ko France ari igitangaza ko Amerika ahigeze ntakintu ariko Amerika ejo bundi ivuye muri Afghanistan yirukanka nkuko n'abarusiya bigeze kuhava ariko amakuru azavugwa muri Hollywood azavuga ko
azavuga ko abarusiya ari bo bataye Afghanistan bakiruka cyane ari kade birukankanye kuko ari kade buriya ba Osama bin Laden bagize uruhare mu kwirukana Burusiya muri Afghanistan bakoreshejwe na Amerika barabihindukira nyuma barabahindukira barabihindukira nkuko Israel yashyize Hamas muri Gaza none ko bihindukira ariko nyine media njya kukwereka bavuga Burusiya niba bahora batsindwa bava ahantu bagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo ese harya nkubaza niba Burusiya bafata ubutaka bwa Ukraine bakabwiyandikishaho bagizimiza muri referendum America yuko nta butaka yafashe bwa Afghanistan binyuze muri referendum kuki batareba ku Burusiya bushaka kuba bafite impamvu shingiye tuba bujya kurwana inabwemera gukoresha referendum bigakunda buriya n'ikibihugu bikomeye bijya bikubwira biti mbere yo gutekereza ngo twakoze iki wibaza ko ari impamvu iki twagikoze kuki twagikora kikagira credibility n'abarusiya hazagira umwongereza ujya muri Ukraine avuga ngahabaye hacu nini kishinga amategeko ibyemeza ariko ari cy'abarusiya bashingiraho hawo zarahabo amateka arabahuza gutyo incident suite nicyo ngicyo rero n'abarwanya Burusiya n'abashaka influence n'imbaraga yabo bajya banareka ko hari amacredibility baba bafite gusa ibitangazamakuru byo buraya bitakubwira ku buryo babemeze nk'aho ari umujura arimo gushwana arimo kuburana n'umupolisi kandi umujura agashaka kuzamura ijwi kurusha umupolisi yego hari impamvu n'ukuri Burusiya bufite bubwira abanyaburayi urumva ntidushaka ko ikiye n'ijya muri NATO abanyaburayi bakayumva neza bakaravuga ati nimbura tuguye ntuza zirashije Burusiya ukuri kukarangira aho ngaho yego reka rero mbashimire cyane mwe mwese mwabanye natwe kuva mu ntangira ndetse no kugera ku musozo w'iki kiganiro aho twakomoje ku ngingo nyinshi zinagaruka cyane ku biri kuvugwa ibi byamaze kwemezwa ndetse nibikiri gukekwa ariko bishobora kuba ari ukuri ngira ngo David Marshall byose abinyuzemo kandi nizere ko mwanyuzwe n'ubusobanuro bwimbitse yaduhaye kuri zino ngingo David ngushimira nanjye ndagushimiye ndetse n'abakurikira KIVU NEWS TV aho bari hose reka tubashimire ngo bagire ibihe byiza yego kandi tubabwire ko amakuru n'ibiganiro byacu byo abarakagaruka ku ngingo nyinshi Imana ibahire blessings